Nongeye kubasuhuza nyumvira kano kantu witonze. Mu karere ka Gatsibo umukobwa wicuruzaga yaje kunigwa n'umugabo wamusambanyije birangira uyu mukobwa yitabye Imana. Hari ku iki gicamunsi, hari ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu 2026 nibwo uyu mukobwa yaje kuryamana n'uyu musore, bumvikanye amafaranga inoti ya 2 barangije gukora imibonano mpuzabitsina. Uyu mukobwa mwaka 3,000, uyu musore yanga kumuha aya mafaranga. Uyu mukobwa yaramwatse birangira rero barwanye, uyu musore birangira anize, uyu mukobwa birangira avuyemo umwuka. Umva uko abaturage batanze amakuru basobanura. Umukobwa wasamaraga n'umuhungu ngaramwica, bapfuye amafaranga inoti y'igihumbi ngo umusore amurega aramwica. Erindaya uje afite amafaranga yicuruzaga, uje afite amafaranga nyine ubwo nibwo buzima bwe, akamuhera nyine seni, umwana akiberaho gutyo muri ubwo buzima. Rero bahura n'uwo muhungu ariwe wanamwishe, barapanga ngo bavugana 2,000, baraje bakoze ibyo bakora, amaje kubikora umukobwa ati ukampa n'ikindi gihumbi cya gatatu. Umuhungu ati mfite 2,000 nta gihumbi kindi mfite. Rero bahera aho ngaho bararwana, hahita avamo intandaro kugira ngo nyakwigendera nyine abura ubuzima. Kibuze ngahera ko amukubita ferabeto yo mu mutwe. Hafite igikomere hano mu mutwe nicyo namusanganye bikomere 2. Mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Rwimbogo humvikanye inkuru mbi yarijije abanyarwanda benshi cyane, bamwe barwara imitima abandi barahamuka. Ni umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko. Uyu mukobwa yari afite umwana w'imyaka 10, ariko uyu mwana yamubyaye kuri Imanomve. Uyu mukobwa yicuruzaga, yakoraga akazi k'uburaya. Nibwo uyu mukobwa yaje gutahana n'umugabo, bumvikana amafaranga 2,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Umugabo ajya mu rugo, arangije gukora igikorwa, arangije uyu mukobwa amwishyuza amafaranga 3,000. Uyu musore arayabura, avuga yuko afite amafaranga 2,000. Uyu mukobwa ntabwo yabyakiriye neza, yamubwiye ati ibintu wankoresheje nibyo twavuganye byari bitandukanye, twavuganye ko ukora kamwe ariko byarangiye ukoze 3, niyo mpamvu ndi kukwishyuza amafaranga 3,000, kamwe 1,000 n'akandi 1,000 n'akandi 1,000, byose bikaba 3. Umusore aravuga ati twumvikanye amafaranga inoti ya 2 niyo mafaranga mfite imbere n'inyuma, bityo rero nandi mafaranga mfite. Ako kanya umurwano wahise utangira hagati y'umukobwa n'uyu mugabo waruje kumugura. Bari baryamanye birangira amafaranga amuhaye 2 arabyanga. Umukobwa avuga yuko yakoze akazi karenze 2, bityo namuhereza amafaranga 3,000. Byaje kugenda bite rero? Arangiye uyu mukobwa n'uyu mugabo barwanye bapfa amafaranga inote y'3,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Uyu mukobwa yabwiraga uyu musore ati urayama 3,000. Umusore akamubwira ati nyafite nayaguha ariko mfite amafaranga 2,000. Uyu mukobwa yanga kubyumva n'uburakare bwinshi, ahita afata uyu muhungu aramukubita. Barangije bararwana birangira uyu mugabo amwivuganye, yahise amwica. Ubu kugeza amagingo ngaya uyu mukobwa yitabye Imana, wakoraga akazi k'uburaya. Uyu musore rero byarangiye amwishe, ariko avuga yuko atamwishe ku bushake, ahubwo barwanye agafata serabeto akayimukubita mu mutwe, bikarangira yitabye Imana. Dore ko ngo n'umukobwa yarwanaga ashaka icyuma kugira ngo agitere uyu musore, birangira uyu musore yitabaye, birangira yishe uyu mukobwa mbere yuko amwica. Ngayo nguko rero ishami ry'ubugenzacyaha RIB ryahise rihagera byihutirwa. Rikihagera yita rihamagara ambirasi ize yirukanka. Ambirasi mu kuhagera yasanze nyakwigendera amaze kwitaba Imana. Ambirasi ikimara kuhagera, ubwo ako kanya yahise hamagarwa imodoka ya polisi, imodoka ishinzwe gutwara imirambo. Akanya ko guhumbya imodoka ya polisi yahise ihagera. Uyu musore rero akaba yafashwe, yatawe muri yombi, akurikiranwe icyaha cyo kugura indaya, akabura amafaranga yo kuyishyura, kandi ikindi bikarangira amwivuganye. Bivuze ngo akurikiranwe icyaha cyo kwica yabigambiriye. Iki cyagihanishwa igifungo cya burundu ndetse kitagabanyirizwa ibihano. Ariko uyu musore avuga yuko we yitabaraga, ntabwo yaragamije kwica uyu mukobwa, ahubwo bino yakoze yabikoze yitabara, kuko uyu mukobwa nawe yamutanga yari kumwica. Umusore wamubajije impamvu yakubise mu cyico, avuga ko yitabaraga rwose bamugirire impuhwe, bamubabarire, kubera ko ntabwo urupfu rwe rwatewe n'uno musore. Ariko ishami ry'ubugenzacyaha ryahise rimuta muri yombi. Abaturage umva uko bahaye itangazamakuru amakuru, bavuga yuko uyu mukobwa yakoraga akazi k'uburaya, akazi ko kwigurisha. Umuntu ufite iseni ze yamucyuraga cyangwa yamutanaga bakaryamana. Uyu mukobwa niko kazi yihoreragamo, ndetse nibyo bintu yahoraga yikorera, niko kazi ke ka buri munsi kari kamutunze. Ariko uyu munsi ntabwo byaje kugenda neza, byarangiye uyu mukobwa ahaburiye ubuzima. Abaturage banze yuko uyu musore ajya guhanwa, agakurikiranwa icyaha cyo kwica umukobwa, ndetse uyu mukobwa
mukobwa kuba we yapfuye nyine no kuvuga ngo Imana imwakire mu bayo, niko abaturage bavuze, ariko basabiye igifungo cya burundu uyu musore wishe uyu mukobwa akamwica urupfu rubi cyane amukubise serabeto mu mutwe. Ndetse uyu musore yiregura avuga yuko agomba guhabwa imbabazi kubera ko ntabwo ari we byaturutseho, kubera ko kurwana n'uyu mukobwa avuga yuko umukobwa ari wamuhatirize cyane, ibi yabikoze yitabara. Ishami ry'ubugenzacyaha RIB ryamutaye muri yombi akurikiranwe icyaha cyo gukubita no gukomeretsa no kwica ku gahato, kandi ibi ngibi bihanishwa igifungo cya burundu kitagabanyirizwa ibihano. Ngaho nguko rero reka amakuru yacu tuyasubikire hano. Amakuru nakagaruka ni bwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, ibuka gukora subscribe ufungure inzogera. Yari mu karere ka Gatsibo, turabakunda cyane.